Reka nongere mbaha ikaze ku ijambo ry'umwimerere. Karibu mbaha ikaze ku ijambo ry'umwimerere, aho musanga ukuri guca mu ziko ntigushye, kwa kuri kubohora imbohe. Shalom Bashem Adonai Elohim Eloheyi Avraham Yitzhak Yaakov Yeshua HaMashiach. Maze anachnu cholchim lilohot hayom. Tugiye kureba iki uyu munsi? Tugiye kureba ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ese ryaba ariyo antikristo? Bihagaze gute? Mbanze mbasuze rero mu izina ry'Uwiteka Imana ishobora byose, Imana ya Abraham, Isaac na Yakobo, ko umwami wacu Yeshua HaMashiach benshi bakunda kwita Kristo. Ndabashuje rero nkuko mbikubwiye, tugiye kureba ikoranabuhanga muri iyi minsi, ibihe twita ibya nyuma. Ese ikoranabuhanga ryaba ari ryo antikristo, ari system antikristo? Bihagaze bite? Jerome Muhirwa nkaba mbahaye ikaze nanone, nkakubwira nti banza ukandeho like kugira ngo uku kuri kugere ku bantu benshi cyane, maze ukuri kubohore imbohe nk'uko mumaze kubimenyera. Nkaba nongeye kubashimira bakomeje kwiyandikisha muri benshi cyane, biranyereka ko munyote ukuri amanywa nijoro, kuko uku kuri ariko kuzawatura kukabohora imbohe. Nawe utarandikisha rero kora subscribe, ukandeho like, kandi like tuzamuka kugira ngo kuri kugere ku bantu benshi, kuko ibihe turimo tugezemo biragaragara ko uku kuri kugomba kugera kuri benshi. N'abatindiye rero, tubanze turebe ibintu by'uko ikoranabuhanga benshi bakunze kurikemanga bavuga bati niho antikristo azaca, nicyo antikristo azakoresha kugira ngo yigarurire benshi. Turebe rero, iri koranabuhanga rishobora kuba ariyo antikristo. Ibi bita ikoranabuhanga ryateye, benshi bita AI, abandi bita IA. Ibi bintu bimeze gute? Kera ibintu biri ku uyu munsi mwisi twabiva nk'aho ari mu mavideo, muri za movie, tumva ko ari ibintu nyine bitazaba, ariko biri hano uyu munsi, kandi biranavuga ikigihe, muri icyo gihe ubwenge buzagwira. Icyo gihe rero cyarageze. Ubuhanuzi bufite imbaraga. Ikoranabuhanga riri kwirakwira ahantu hose ku muvuduko tutegeze dutekereza. Katuze turebe rero, Bibiliya tubwira iki ku byerekeye antikristo? Bibiliya ntago yandika itubwira ijambo antikristo mu byahishuwe, ariko itubwira ko uwo mubisha, umwami w'umwaga, uzaza akayobya isi yose. Imutubwira neza mu byahishuwe 13 kuva 16 kugeza ku 17. Azatuma abantu bose, abato, abakuru, abakire, abakene, bose bafata ikimenyetso, kandi nta n'umwe uzashobora kugura cyangwa agurishe uretse uzaba ufite icyo kimenyetso. Hari ikimenyetso, izina by'inyamaswa n'umubare w'inyamaswa. Ibyo bintu ntawe uzashobora kugura cyangwa agurishe atabifite. Turabizi twese. Iyo rero izaba ari systeme y'isi yose ikontra abantu bose, kandi urumva ko byanze bikunze izaba ikoranwe n'ikoranabuhanga. Ariho abantu bazahatirwa cyangwa bazashukwa kujya gusenga uwo antikristo. Urumva ko bazashukwa. Iyo nyamaswa rero, nk'uko benshi tubyibwira, dushobora kuba atari umuntu umwe, ahubwo ari systeme. Ni systeme ihuriweho n'ibintu byinshi cyane, ifite ingufu mu ikoranabuhanga. Ese ishobora kuba ari iri koranabuhanga rizaduteza uwo mwami w'umwaga? Nubwo twese tubizi, abenshi tubizi, tugomba kuzabikwepa tukabisimbuka. Turebe rero ukuntu iri koranabuhanga ryirukanga ku muvuduko ukomeye cyane. Mu myaka ishize mikeya, iri koranabuhanga, amarobo yamaze gutangira gusimbura abaganga, abavoka, abacamanza aribo bavoka, abarimu, ahubwo no mu nsengero rugeretse. Ahubwo iri koranabuhanga rinakoreshwa mu kwandika ibyigishwa henshi. Ese koko bizaba riyobowe na antikristo? Amashusho akorwa, byinshi bihora ku mbuga nkoranyambaga murabibona ibinyuraho, kwigana ijwi ry'abantu, kwigana imikorere, ahubwo no gukontorora abantu rugeretse. Benshi bita imyigire y'imashini, abandi bakabyita imana yo kuri murandasi. Ese koko dusanze ibi bintu
ari byo antikristo n'iyo sisiteme ya antikristo bizakoresha mu gihe twe turi gushakira ahandi, tugatekereza tukavuga tuti dore ngibiriya biraha cyangwa hariya, ahubwo ari sisiteme y'ikoranabuhanga Satani azakoresha. Iri koranabuhanga baryita ngo ni ubwonko ngo budasinzira. Ntabwo ari nk'umuntu, iri koranabuhanga ntirijya risinzira, ntiryibagirwa, ahubwo ngo rifite ingufu zikomeye cyane. Rishobora kugukurikirana aho uri hose, rikakugenzura, ahubwo noneho rikaba ryanakuyobya. Ni ibintu bikomeye cyane kandi bigakorwa icyarimwe ibyo byose. Tukibaza rero, ibintu bishobora kuba biri mu bintu kuko tugomba gukemanga, tukavuga tuti iyi niyo sisiteme antikristo azakoresha kugira ngo abashe gukontorora abantu. Abareba kure rero urabona ko tubyirwamo, yaba abakora mu ikoranabuhanga tukabyirwamo umunsi ku munsi, kuri interinete benshi babyirirwaho, tukibaza tuti ibintu bizagenda gute, tuzabicikire. Turebere icyo Daniyeli 12:4 batubwira. Muri iyo minsi ya nyuma ubwenge buzagwira bube bwinshi cyane. Ese bwaragwiriye? Urebye uyu munsi uko bimeze? Yes, ntabwo ni nk'intangiriro yabyo, kuko ukuntu mu minsi iri imbere, wenda umwaka, imyaka 3-5 aho bizaba bigeze, urabona ko umuvuduko biriho bizaba bigeze kure. Kandi koko unarebye neza iri koranabuhanga ukuntu baryinjiza mu bantu, n'izi YouTube twirirwaho twese, ibyo tujyamo byose tureba, urabona ko byose ni ukugomesha abantu. Kugomesha abantu kugira ngo tube turimo aho tumenyere, mbese hari ukuntu bakumenyereza kugira ngo nibiza abenshi batari mukuri ntibazaruhuke, ntibazamenye uko bigenze. Ariko ndaje turebe iby'iri koranabuhanga uko tugomba kurikoresha, uko rimeze, uko rishobora kujyana kwa antikristo, n'uko ushobora kuryitwaramo kugira ngo ritakuyobya. Twabonye ko hateye n'amashusho avuga, amashusho bavugisha, nkuko tubibona mu Byahishuwe 13:15. Iyo shusho y'inyamaswa yahawe umwuka ibasha kuvuga, noneho ituma abatayiramya bose bicwa. Tekereza gatoya wumve ibyo bibumbano cyangwa se amashusho avuga. Twarabibonye ibintu byose bivugishwa kuri interinete, ukuntu biyobya benshi cyane ku batabashije kubigenzura neza, ahubwo bakirirwa banavuga ngo dore umwami araha, dore umwami ari hariya. Ibyo byose ntukabirebe kuko byose bigenda kuri interinete, ntukabimire bungure. Tuzi neza ko ntabwo ari none bagitekereza ngo ntabwo bishoboka, biri gushoboka. Urabona ko biri gukorwa uyu munsi, urabona aho tugeze. Ntabwo rero ari ibintu dutegereje kureba ngo bizaza ryari, bizaza ejo, ahubwo biri hano, biri uyu munsi. Ni ukuvuga ngo antikristo arimo aragerageza kugira ngo arebe uko abantu babyitwaramo, aribwo bazareba uko abantu bagenda babyubaha isi yose hakoreshejwe ikoranabuhanga. Hakoreshejwe ikoranabuhanga, ntawe nabona ikoranabuhanga ni Satani, ariko Satani azarikoresha kugira ngo yigarure abantu. Bazabigenza bate rero? Bazavuga bati turi gushakira umutekano kugira ngo umererwe neza, ntugire ikibazo. Niko abantu bazagenda babyemera buhoro buhoro. Hari ya marangamuntu y'ikoranabuhanga bari guha abantu, uko babagenzura, ibintu byose bakazabishyira hamwe, bya faranga rimwe bashaka kuzana, idini rimwe bashaka kuzana, ibyo byose bakoresha ikoranabuhanga kugenzura abantu, gufata ibyemezo byose bakabishyira ahantu hamwe, bikaba mu gatebo kamwe, byose mu ikoranabuhanga akaba aribyo bigenzura. Noneho hakazaho no kuriramya ku bazaba batazi ko ari ibintu batagomba gukozwa, batagomba gukorana na rimwe. Ahubwo rero weho kanguka iryo koranabuhanga uko rigenda rigusunikamo kugira ngo uryambaze cyangwa urisenge, cyangwa ubona ari kujyana mu bindi bintu, ubona ushobora gukemanga ukavuga ati ibintu ushobora kuba binyana kwa antikristo. Ugomba kurigenzura ukaryitondera, ahubwo ntirizagushuke ngo kagakiza kawe uzagate, uzasange nawe wagiye kwa antikristo utabizi. Tuba tuburira abantu umunsi ku munsi kuko tubikoramo umunsi ku munsi, turabibona aho bigana, ko byatangiye, umuvuduko bifite, aho bigana, biri kugenda byegereza kugira ngo byigaragaze neza. Ntuzayobwe, uramenye, ntuzayobwe. Antikristo rero agamije iki? Icyo agamije ni uko ikoranabuhanga
ritaba igikoresho gusa ahubwo bigomba gusengwa. Ubundi muri rusange tuzi ko ikoranabuhanga ubwaryo uko rimeze ukwaryo gusa ntabwo ari Satani. Wibuke mu ivanjiri ya Mariya Madalena nigeze gusomera, Petero yabajije Kristo icyaha kiruta ibindi ni ikihe? Kristo yaramusubije ngo nta cyaha kibaho. Sinzi ko nawe uri bwa mbere wabyumva, nta cyaha kibaho, ahubwo abantu iyo mukoze icyaha nimwe murema icyaha. Ni ukuvuga ngo iri koranabuhanga naryo ntabwo ari ahubwo ibintu turikoresha cyangwa bizadukoresha ibyo tuzemera ko rituyoboramo, nibyo bibi nibyo bizatujyana aho ngaho. Ariko nitubyanga futi no ngendeye ko Kristo avuga ngo nta cyaha kibaho, iyo nkoze ikibi nicyo kibi cyaha. Nuvuga iri koranabuhanga nimba ndirimo nta naricikira ndibamo umunsi ku munsi, twese tubirimo umunsi ku munsi, nimbona rishaka kunjyana kwa Satani nzaryigarika, kuko nzaba namaze kubona ryabuye ryagaragaye ritaba rikisha isuka. Turebe rero, ni ukuvuga ngo ntuzarigire nk'ikimana cyawe, kuko Imana ntabwo ari imashini. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu bizi ugomba kubigendera. Turebe Abatesalonike ba kabiri kuva kuri 2:4. Antikristo azishyira mu rusengero rw'Imana avuge ngo ni Imana nyamana. Urwo rusengero ni urusengero rushobora kuba ari ubwonko, abantu bakabona ngo ni inyubako cyangwa umutima wawe cyangwa ubwonko bwawe, ariho Antikristo azafata akishyira akavuga ngo ni Imana. Ariyo mpamvu ubona bashaka gushyira ibintu by'amacipu mu mitwe y'abantu, mu bwonko bw'abantu, akaba aribwo bazajyamo nyine bakavuga ngo ni Imana. Urabona bagiyemo bakajya bagukontorora bakoresha iyo chip. Ubona noneho babaye nk'Imana yawe, ibyo utekereza byose, ibyo uzi byose, ibyo uvuga byose, ubwonko bwawe bakaba babugenzura. Icyo gihe bizaba ari ubuyobe bukomeye cyane, ko umuntu icyo gihe ntabwo azaba ayobowe n'umwuka wera, mwuka w'Imana n'Imana, ahubwo azaba ayobowe n'imashini. Niyo mugambi yabo bafite, aho niho ikoranabuhanga rizabera ribi. Niyo mpamvu ushobora kurikoresha ugakora ibyo ushatse byose, inyuma batabigushyizemo ngo bigukontorore, bakugenzurire iya kure. Ibyo bintu nubona bashaka kubigushyiramo, uzarwana ugaramye ubyange. Urebewe neza, witegereze, usenge kandi witegure. Ba maso, usenge witegure, kuko niwo mugambi wabo bafite, turabizi. Iri koranabuhanga rero, ese niwe Antikristo? Ntago twabyemeza, ntitwanabihakana, kubera ko ni gahunda ndende bafite. Tubona ko bazanyura mu ikoranabuhanga kugira ngo bagere kuri gahunda zabo. Ari bavuga kugira ngo ukomeze ube maso, ntuzagwe mu mutego w'umwanzi. Nkuko nabikubwiye, iri koranabuhanga rizaba igikoresho cya Antikristo azakoresha kugira ngo yigarure benshi, kuko bazarivugisha, ubone, bashyire mu bwonko bwawe, noneho bibe systeme y'isi igenzura kandi ikayobya isi yose nk'uko byagenze 2019. 2019 byarigerageza, buriya bararegera bavuga bati bya bintu bishobora gushoboka. Kristo yaratubwiye ati, bamaso, ntuzatume hari umuntu umwe wakuyobya. Kandi kuyobya abantu mu minsi ya nyuma bireze cyane. Uvuga ngo ikoranabuhanga rishobora kuzashuka benshi, rikavuga ngo ni ibintu bigezweho, ariko uzagendere kure. Niba rero ubutumwa bugukanguye, wowe twabanye, kanda like kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi cyane. Bitegure iri koranabuhanga, bajye bagendera kure, bigengeserere, wandike ngo njyewe nahisemo kuri mpitamo n'Imana yanjye, aho guhitamo ikoranabuhanga na Satani cyangwa n'ibindi byose bishobora kunyobya. Kanda like rero, wiyandikishe, niba utariyandikisha namwe mukomeje kwiyandikisha, ndabashimiye cyane, bigaragaza ko mukunda ukuri. Noneho njye mbagezaho n'ubundi butumwa twahishwe n'ibigendanye n'iminsi ya nyuma muri Bibiliya byahishuwe. Ntugire ubwoba bw'ejo hazaza, ahubwo injira mu Mana, kuko Imana niyo izaturokora. Amaso, kanure, kandi ukomeze wizere, nta kintu ari Imana. Murakoze rero, Imana ikomeze barinde. Shalom, shalom, todahaba.